muri studio za Radio Maria Rwanda, akaba rero ari umwanya w'ikiganiro cy'imiryango ya Action Gatolika. Nk'uko tubimenyereye rero buri cyumweru tugira abatumirwa baza baturutse mu miryango inyuranye, hanyuma bakatuganirira bijyanye n'ikimiryango yabo iba ikora kandi kigezweho, cyangwa se bakanatubwira gahunda zabo. Uyu munsi rero nabwo tugiye mu kiganiro twatumiyemo abatumirwa musanzwe nyine mumenye ko dutumira, si ubwa mbere nabo bagiye kuganira natwe kuri Radio Maria Rwanda. By'umwihariko tugiye kuganira bari mu muryango w'umutima mutagatifu wa Yezu, ukaba rero ari umuryango umenyerewe henshi mu maparuwasi menshi. Dufite rero abatumirwa twabatumiriye, by'umwihariko reka twakire Polonia Mukarurangwa, akaba umuyobozi w'umuryango w'umutima mutagatifu wa Yezu ku rwego rw'igihugu. Turabakiriye. Murakoze cyane. Muraho neza. Muraho neza. Kristo Yezu akuzwe. Akuzwe iteka. Tukaba rero tuguhaye ikaze. Murakoze cyane. Turavuga rero ko muri umuyobozi w'umuryango w'umutima mutagatifu wa Yezu, uyu munsi rero tukaba tugiye kuganira ku nsanganyamatsiko, aho tuzirikana by'umwihariko kuri mutagatifu Margarita Marie Alacoque, akaba ari we wahawe ubutumwa bwo kubaha no guhoza umutima we mutagatifu. Uyu mutagatifu rero tukaba tumuhimbaza by'umwihariko ku itariki 16 z'ukwezi kwa 10 buri mwaka. Tukaba rero twaratangiye na noveni yo kwitegura guhimbaza uyu munsi mukuru. Tugiye rero kongera kuganira ku bijyanye n'uyu muryango, ariko by'umwihariko tunazirikana kuri uyu mutagatifu. Madamu Apoloni, nagira ngo mwongere mutwibutse by'umwihariko mutagatifu Margarita Marie Alacoque ni mutagatifu uvuze iki ku muryango w'umutima mutagatifu wa Yezu? Murakoze cyane. Mutagatifu Margarita Marie Alacoque yavukiye mu Bufaransa ku itariki ya 22 Nyakanga mu 1647. Rero uyu mutagatifu arazwi cyane muri Kiliziya Gatolika kuko ari we Nyagasani Yezu yatoye ngo mumenyeshe kandi akundishe abantu umutima we mutagatifu. Akiri muto yagize ibyago byo gupfusha se akiri muto, biba ngombwa ko ajya kurirwa kwa marene we, ku mubyeyi wo muri batisimu. Aho rero ahageze, uwo mubyeyi wo muri batisimu yari afite umwana mu babikira ba Visitandine, aza kumva ubwo buzima bw'abihaye Imana. Nawe ku myaka 5 ngo yahisemo gukora isezerano ryo kwiyegurira Nyagasani Yezu. Ku myaka ye 9 yaje kurwara indwara ikomeye, hanyuma aza kwiyambaza umubyeyi Bikira Mariya. Nyuma y'imyaka 4 Bikira Mariya aramusabira arakira. Bigeze rero ku myaka 17 ngo atangira kwigira mu buzima busanzwe, ariko Yezu aza kumubonekera amwibutsa isezerano bagiranye. Ubwo rero Margarita Maria yongera guhindukirira Nyagasani, aza mu buzima bwo kwiha Imana, yinjira mu kigo cy'ababikira ba Visitandine ahitwa Parero Moniari. Mu mibereho rero aho ngaho niho Nyagasani yamusanze, aramubonekera, amusaba nyine ko yakwamamaza umutima we. Yaramubwiye ati, umutima wanjye ufitiye abantu urukundo rutagereranywa, nkaba nshaka rero ko urwo rukundo urumenyekanisha mu bantu bose. Mbese ni nkaho ari we yanyujijeho kugira ngo abantu bamenye uwo mutima we mutagatifu. Ubwo rero yamubonekeye, amusaba no kubimenyesha abayobozi ba Kiliziya, ariko kugira ngo ashobore kubimenyekanisha yamuhaye umupadiri Claude La Colombière wari ushinzwe ubuzima bwe bwa roho, umujyanama we, kugira ngo wenyine ari ushobora kubivuga byumvikane muri Kiliziya. Ubwo rero uwo mubikira amaze kubonekerwa, yagize amubonekerwa urebye 3 y'ingenzi Yezu amuhamo ubutumwa.
ibonekerwa rya mbere mu ibonekerwa rya mbere Yezu yamweretse umutima we, umutima hakurya tujya tubona kenshi ushushanyije uzengurutsweho n'ikizingo cy'amahwa, ushinzemo umusaraba. Aho niho yawumweretse, aramubwira ati mfite inyota, ndagurumana umutima wanjye ufite inyota yo gukundwa nk'uko nanjye nkunda, ariko abantu ntibankunde. Ati mfite inyota, ndifuza ko wowe ubwawe wankunda no mu mwanya watankunda. Iryo bonekerwa ryabaye ku itariki ya 27 z'ukwa 12 1673. Murabizi waba ari umunsi wa mutagatifu Yohani Intumwa. Rero Yezu nawe ngo yamwegamije ku mutima we, amwumvisha uburyo umutima utera, nyine umutima ukunda. Margarita akabivuga avuga ati yaratwawe, mbese uko gutera k'umutima wa Yezu byinjiye mu mutima we ngo aratwarwa cyane, niko abivuga. Hari irindi bonekerwa rero yagize ubwo hari naho muri Kamena 1674. Akenshi kubera ko yakundaga gushengerera isakaramentu ntagatifu, rero Yezu niko yakundaga kumwiyereka. Icyo gihe ngo yamweretse ibikomere bye 5, arongera amusaba kumukunda mu mwanya batamukunda, anamusaba kugira ngo ajye ngo abimugaragariza yubahiriza umunsi wa 5 wa mbere wa buri kwezi. Nubwo twita mu muryango w'umutima mutagatifu imboneka. Uzajya wumva abantu bakuru bavuga bati ejo kwa 5 azaba ari imboneka. Bashaka kuvuga nyine wa 5 wa mbere w'ukwezi ko Yezu yasabye Margarita Maria kujya awuhimbaza cyane, azirikana urwo rukundo, uwo mutima w'udukunda byahebuje. Yagize n'irindi bonekerwa rero rya 3, naryo ryabaye muri Kamena mu 1675. Aho naho yamweretse umutima we, noneho amusaba ko yabwira abayobozi ba Kiliziya bagashyiraho umunsi wo guhimbaza umutima we mutagatifu, by'umwihariko ukaba kwa 5 ukurikira umunsi mukuru w'isakaramentu ntagatifu. Murabizi ko icyo gihe muri Kiliziya yose kuko duhimbaza umunsi mukuru w'umutima mutagatifu, rero ni Nyagasani wabisabye. Hanyuma abayobozi ba Kiliziya rero nabo ubutumwa bwabagezeho, babanje gusesengura, byumva muri Kiliziya kwa kundi nyine babanza gusesengura, barabisesenguye basanga ko ari ukuri. Hanyuma bahitamo barabyemeza ko ayo mabonekerwa ari ukuri, n'uwo munsi mukuru bawushyiraho muri Kiliziya. Bavuga ko ari Papa Clement wa 13 waba waratanze amabwiriza yo gushyiraho uwo munsi mukuru umutima mutagatifu wa Yezu muri Kiliziya. Muri make ariko ubwo hari n'ibindi Yezu yari yamusabye kujya ashengerera kenshi isakaramentu ntagatifu ry'Ukaristiya, amusaba no kujya yubahiriza isaha ntagatifu. Aha abantu benshi bakunda kwibaza isaha ntagatifu rero Yezu yasabye Margarita Maria ariyo. Yaramubwiye ati igihe nari mu busitani bwa Getsimani, urabyibuka mu Ivanjiri, intumwa zarasinziriye, yari yajyanye na Yohani na Yakobo na Petero, arababwira ati mube maso, ngo yigira hirya agatarasenga, ariko agarutse asanga basinziye. Yewe aranababaza ati koko mwananiwe no kuba maso isaha imwe? Ibyo rero yabisabye Margarita Maria ko nibura we buri wa 4 yajya byuka muri ayo mu saa 5 y'ijoro, agapfukama, agahongerera uko kubura kw'izo ntumwa, ariko agahongera n'ibyaha byinshi biba bikorwa cyane cyane muri icyo gihe cy'ayo masaha. Niyo mpamvu rero no hano kuri Radio Maria murabizi ko kwa 4 wa mbere w'ukwezi akenshi isaha ntagatifu inyuraho, kuko ni isengesho ryemewe na Kiliziya. Hanyuma natwe abanyamutima rishyira mu Kinyarwanda ko ryari mu Gifaransa. Niyo mpamvu mujya mwumva ko buri wa 4 wa mbere w'ukwezi hanyuraho isaha ntagatifu. Ni Yezu wabisabye Margarita Maria, na Kiliziya irabyemera n'ayo masengesho yo kuhimbaza. Urumva nabandikiye aho ngaho. Murakoze. Yego, murakoze cyane ku mateka ya mutagatifu Margarita muduhaye, kandi birumvikana. Nagira ngo rero nibutse n'abaduteze amatwi ko
tugeze ku munsi wa kane wa noveni itegura nyine ihimbazwa ry'uyu mutagatifu. Nagira ngo mutubwire ni gute noneho iyi noveni mwayiteguye mugifite ijambo. Mu kanya turakira n'undi mutumirwa nawe wamaze kuhagera. Iyi noveni yiteguye ite? Ese abanyamuryango barayitabira? Urumva turashimira radiyo mariya rwanda ko yadufashije kugira ngo iyo noveni igere kuri benshi, ko murabizi tugira n'abantu bakuru batazi gusoma, tuba dufite n'iyanditse ariko abantu bakuru ntibazi gusoma. Ubwo rero turashimira radiyo mariya rwanda kuko yatwemereye kuyinyuza kuri radiyo, abantu iyi saha igeze nyine baritabira, ariko nk'abandi bafite undi mwanya nyine baba bafite n'iyanditse. Tuba tubiziranyeho rero turabimenyesha, bamaze kubimenyera kuko buri mwaka radiyo mariya ibidufashamo, turanayishima cyane. Kandi irakorwa neza, aho abanyamuryango bari hose barayikora. Barayikora. Murakoze cyane. Padiri Niyigena Leodegari, ukaba ari nawe umaniye w'umuryango muri Arikidiyoseze ya Kigali. Padiri, tubahaye ikaze. Yego, murakoze namwe, tubahaye ikaze. Murakoze cyane. Ni Padiri rero tugiye komeza kuganira kuri uyu mutagatifu tuzahimbaza ku wa kane, Marigarita Maria Alacoque. Yego, tuzirikana ko yahawe ubutumwa, ariko abazakurikiza n'ubwo butumwa hari amasezerano bagiranye, hari ibyo bazaronkamo. Hari ibintu rero 12 ngira ngo nze kubabwira dukurikije n'ijambo ry'Imana batubwira bazaronka abiyambaza umutima mutagatifu wa Yezu bose, nk'uko uyu mutagatifu Marigarita Maria Alacoque yabihaye n'amasezerano. Murabinyuramo mwihuta kugira ngo nyine tuze kubihuza n'iminota. Yego, murakoze cyane. Turihuta cyane. Ni ahantu Yezu yagendaga avuga cyane cyane muri ngenga ya mbere, avuga yuko azatanga we nyine abamwumva abamwemera, azabaha bazamugenderaho, azabaha amahoro, azabaha amahoro, kandi amahoro ye nk'uko tubibona mu ivanjiri ya Yohani umutwe wa 14 umurongo wa 27. Kandi ikindi azabamarira ni uko abamwegera bose azabamara inzara n'inyota, kuko ari we ubatwaza imitwaro, niwe ubaruhura. Tubibona mu ivanjiri ya Matayo umutwe wa 11 umurongo wa 28. Ikindi kandi ni uko azabana nabo ubuziraherezo, ntazigera abava iruhande. Abantu bose bazumva rero ibyiza by'umutima mutagatifu, maze bagakurikirana isaha ntagatifu bazirikana rwa rupfu rwe, nabo azahorana nabo igihe cyose. Tubibona mu ivanjiri ya Yohana umutwe wa 14 umurongo wa 3, nzabana namwe iminsi yose. Icya gatanu tubona ni uko bazahabwa umugisha abantu bose birunduririye mu mpuhwe ze. Azabaha rero umugisha, bazahabwa imigisha y'igisagirane. Tubibona mu ibaruwa Pawulo Mutagatifu yandikiye Abanyefezi umutwe wa 2 umurongo wa 3. Ikindi tubona ni uko abanyabyaha bose bamwegukiye bamwumva azabera isoko y'impuhwe zidakama. Tubibona mu ivanjiri ya Matayo umutwe wa 9 umurongo wa 13. Ndimo rero ngerageza kuvuga ahantu dushobora kubona mu ijambo ry'Imana ibyo Nyagasani yemereye Marigarita Maria Alacoque ndetse n'abazajya bamwiyambaza bose. Abo bose rero bose Nyagasani arabakira, by'umwihariko n'abafite abakazuyazi. Nyagasani avuga ko yaje kugira ngo bagire ubuzima, kandi ubuzima busagambye. Abo bose rero Nyagasani ni umushumba mwiza wabo. Tubibona mu ivanjiri ya Yohani umutwe wa 10 umurongo wa 10. Asaba abantu bose kandi kuba intungane, kuba
guharanira ubutungane, guharanira ubutagatifu nk'uko na nyagasani ari intungane. Mu ivanjiri ya Matayo umutwe wa 5 umurongo wa 48. Ikindi kandi tubona ni uko abamwiyegurira bose bakamwimika, bakimika umutima mutagatifu wa Yezu, inzu yabo, urugo rwabo ruzahabwa umugisha. Abo bose urugo rwabo ruzaba urugo rw'umugisha. Tubona ko nyagasani Yezu nawe yabibwiraga abigishwa be, yabibwiraga intumwa ze ko umukiro utashye iwabo nk'uko yabibwiye Zakayo uko yinjiraga iwe. Tubona mu ivanjiri ya Luka umutwe wa 19 umurongo wa 9. Aha 10 rero tubona ni uko nyagasani yasezeranyije Marigarita Maria Alacoque ko bazabona abasaserdoti babayobora, babafasha, kandi ya mitima yahabye ikagaruka, ikongera bakagira ubuzima. Ubwo yabatumaga gukiza abantu, kuzura abapfuye, gukiza, kwirukana roho mbi, yibwiraga intumwa ze. Ariko Marigarita Maria Alacoque nawe yabwiwe ko abaziyambaza umutima mutagatifu wa Yezu azabohereza abasaserdoti bazakora ibyo ngibyo. Tubona mu ivanjiri ya Matayo umutwe wa 10 umurongo wa 8. Ikindi kibanziriza icyanyuma mu masezerano nyagasani yagiriye Marigarita Maria Alacoque ni uko yababwiye ko amazina yabo azandikwa mu gitabo cy'ubugingo. Abantu bose bazamamaza ibyiza by'umutima mutagatifu bose bazagira ihirwe. Tunazirikana ko mu mwaka ushize mu kwezi kwa 10 nka gutya, Papa Francisco yaduhaye n'urwandiko ruvuga ku mutima mutagatifu. Yaradukunze cyane. Igitabo rero cy'ibyahishuriwe Yohana intumwa umutwe wa 3 umurongo wa 5 batubwira ko abo bose baziyegurira umutima mutagatifu wa Yezu, bazazirikana ibyiza by'umutima mutagatifu wa Yezu, bose bazandikwa, bazagira ubugingo. Icyanyuma yababwiye ni uko yasezeranyije ko abamwiyambaza bose azababera Yezu Kristo ari we mugati w'ubuzima wamanutse mu ijuru, kandi umuhaye wese azagira ubugingo bw'iteka. Tubona mu ivanjiri ya Yohani umutwe wa 6 umurongo wa 51. Izo rero ni promese, ni icyo nyagasani yasezeranyije Marigarita Maria Alacoque muri icyo gihe yamusabaga kwamamaza umutima mutagatifu wa Yezu. Ubu rero turimo kuzirikana n'ibyiza by'uyu mutagatifu, turanabizirikana muri iyo noveni, muri aya masengesho y'iminsi 9 twateguriwe kugira ngo tuzirikane kuri ubwo buzima bw'uwo mutagatifu, kugira ngo ajye adusabira natwe tumurebereho, tugenze nkawe, bityo natwe tuzaba abatagatifu kuko nicyo duharanira. Murakoze cyane kutubwira mutagatifu Marigarita Maria Alacoque uwo ari we ndetse n'ubutumwa yahawe. Nkaba rero nagira ngo noneho twongere tugaruke no mu muryango wacu. Nyakubahwa Padiri, muhuzamute ubutumwa Marigarita Maria yahawe n'ubutumwa bw'umuryango umutima mutagatifu wa Yezu? Murakoze. Ubutumwa rero bw'abatagatifu abari bo bose, ndetse n'uyunguyu by'umwihariko Marigarita Maria Alacoque, ni ubutumwa bwa Kiliziya. Kiliziya yarabwemeye kugira ngo turebere kuri abo batagatifu, noneho nk'uko babaye abantu kimwe natwe hano ku isi, noneho tugendane ibyo bakoze, natwe tugerageze kubyigana no kubikora, maze natwe tuzakurikire nyine bakuru bacu mu ijuru. Akaba rero ubwo isano y'ubutumwa bw'umuryango n'ubutumwa bw'uyu mutagatifu iri hehe nyirizina? Isano iri nyine muri uwo mutima mutagatifu wa Yezu, kuko niyo mpamvu bafashe iryo zina ry'abanyamutima nyine. Umutima mutagatifu wa Yezu nawo dufitanye isano ikomeye cyane, kuko ni mu mutima byose bishingiyemo. Noneho umukristo by'umwihariko umunyamutima we, aho nakurikije n'ibi uyu mutagatifu yahawe, noneho tukabikurikiza,
tukakira ubutumwa bwa kiliziya binyuze muri uwo mutagatifu. murakoze cyane. Reka tugaruke kuri Apoloni atubwire imyiteguro yo guhimbaza uyu munsi mukuru ku itariki nyine 16. ubu ngubu muyigeze hehe, iteguye ite? Mutubwire. murakoze cyane. Muri kiliziya, mu muryango w'umutima mutagatifu wa Yezu, abanyamutima, kuvuga abayoboke b'umutima mutagatifu wa Yezu hose tuba tubiziranyeho. Ku munsi mukuru wa Margarita Mariya mutagatifu twambara iniforume y'umuryango, tuba dufite na furari, ibimenyetso by'umuryango, tukajya mu misa bisanzwe nyine duhimbaza, tukajya tugiye guhimbaza uwo muryango, uwo mutagatifu. Akenshi bitewe na paruwase twitwaza amaturo, hakabaho nyine umukimbagiro w'amaturo, hakabaho no gushengerera umunsi wose, kuko nabyo biri mu nshingano z'umunyamutima. Gushengerera Yezu mu Eucharistia adusaba kumuba hafi, kuba hafi ye, kugaragaza ko koko twemera ko ari muzima mu isakramento tagatifu ry'Eucharistia, tukamuhabwa igitambo cya misa, twiteguye duhabwa penitensiya. Penitensiya nayo iri mu byo Nyagasani aduhamagarira kugira ngo twisukure, kandi umubyeyi Bikira Mariya yarabitubwiye ikibeho ngo turiyuhagiye. Rero abanyamutima kugira ngo bahimbaze umunsi mukuru w'umutima mutagatifu cyangwa imboneka cyangwa se nk'umunsi mukuru wa Margarita Mariya, twitegura muri ubwo buryo. Harimo guhabwa penitensiya, harimo iyo noveni dukora, hanyuma umunsi mukuru nyirizina tukawuhimbaza dukora umutambagiro w'amaturo no gushengerera umunsi wose. Ubwo rero ndizera ko abavandimwe b'umutima mutagatifu wa Yezu, abanyamutima aho bari hose, bari mu myiteguro koko, bamaze kugera kure bitegura, n'abari kuriya za paruwase cyangwa se abadafite amahirwe kubera wenda kiliziya zaba zigifunze, nabo bari kuzihangana bakareba ukuntu bagera ku kiliziya cyaba kiri hafi yabo, bakajya guhimbaza umunsi mukuru wa Margarita Mariya, uko ari we twahaweho urugero ko kugira ngo twubahe koko, dukuze, duhoze, duhimbaze, tuyoboke umutima mutagatifu wa Nyagasani Yezu Kristo wadukunze by'agahebuzo, kuko niwe utubwira ati nimungane mwese abarushye n'abaremerewe njye nzabaruhura, mundebereho kuko ngira umutima utuza kandi nkoroshya, muzamererwa neza mu mitima yanyu. Tugomba kujya gushaka rero iryo humure mu mutima wa Yezu. Tujya tubona indi miryango iyo bafite gahunda nk'iyi ngiyi y'iminsi mikuru nk'iyi nyine ibahuza, bahura ndetse no ku rwego rw'igihugu. Mwe hari ibyo muteganya? Ku munsi mukuru wa Margarita Mariya ntabwo duteganya guhura, ahubwo tujya duteganya guhura ku munsi twumvikanyeho w'urugendo nyobokamana, tukajya Kibeho ku munsi w'ubutatu butagatifu, niho abanyamutima duhurira. Ku rwego rw'igihugu hari igihe ku munsi mukuru w'umutima mutagatifu undi twateganyaga nk'ahantu diyoseze imwe tukayihuriramo abantu bake, ariko twaje gusanga ibyiza ari uko twajya duhurira ku maparuwase yacu kugira ngo ubutumwa dufite tubukorere iwacu n'abandi bakirisitu babone koko ubwo buyoboke bw'umutima mutagatifu wa Yezu tubugaragaze mu mibereho yacu turi kumwe n'abandi muri paruwasi. Byumvikane ko gahunda zose zizabera ku rwego rw'amaparuwase mu gihugu hose. Yego, murakoze nyakubahwa Padiri. Umunsi nk'uyu nguyu uje, iyo himbajwe, ni ubuhe butumwa nyirizina muba mwifuza guha abanyamuryango bagize umutima mutagatifu wa Yezu? Ubutumwa twifuza gutanga ni ubwo kuyoboka Nyagasani, by'umwihariko abanyamutima mu byo baba baragiye basezerana, baba barasezeranye kwamamaza umutima mutagatifu ndetse no gukuza umuryango, kugira abantu benshi mu muryango wabo, ntibabe babandi bake gusa. Tuba dushaka rero ko byaba ari umunsi ubafasha kongera kwaguka mu bitekerezo ndetse no mu nyigisho bahabwa, ibyo bahawe bakabikomeraho kandi bakabyamamaza n'ahandi, bakabibwira n'abandi. Twifuza rero yuko n'abanyamutima bagera ku bandi bakristo bose, bagafatanya n'abasaseridoti mu maparuwasi hirya no hino, noneho bakamamaza, kuko ntabwo kuzirikana ibyiza by'umutima mutagatifu wa Yezu cyangwa kuzirikana umutagatifu nk'uyu ntabwo ari umwihariko wa bamwe gusa. Yego bo babigira umwihariko wihariye,
ariko n'abandi bakirisitu bose biba bibareba. Iyo tuzirikana, iyo duhimbaza abatagatifu, tuba tuzirikana kiliziya iri mu rugendo isabirwa na kiliziya y'ab'ijuru mu batagatifu nyine, ko natwe tuba twifuza kuzabana nabo mu ijuru. Twese rero tuba turarikiwe kuzirikana ku butumwa batanze no gukora ugushaka kw'Imana. Yego, iyo mukurikiranye neza aho uyu muryango w'abagize umutima mutagatifu wa Yezu uri mu maparuwasi yose, gahunda nk'izi zikaza, iyo mukurikiranye amakuru mubona abakirisitu n'abanyamuryango muri rusange bashobora kubihimbaza neza uko byifuzwa muri za paruwasi zabo? Baragerageza kubera ko bafite abasaseridoti, kandi abasaseridoti buri gihe batura igitambo cy'Ukarisitiya. Abenshi banavuga ku batagatifu b'uwo munsi, n'uyu mutagatifu rero bamuvugaho abanyamutima nk'uko baba barabishyize no mu masezerano yabo, uko basezerana bakongera bakabyibuka, bakanibukiranya bafatanyije n'abasaseridoti kuhimbaza neza uyu munsi mukuru w'umutagatifu biyambaza. Madamu Apoloni, buri mwaka uba ufite ubundi gahunda yihariye, ese uyu wo hari umwihariko ufite cyangwa ni nk'ibisanzwe mu myaka yashize? Oya, ntabwo ari nk'ibisanzwe. Urumva uko umwaka ugenda ushira haza undi, ni nako n'ubuyoboke n'abayoboke kenshi biyongera, cyangwa se hari naho bigabanuka, kuko ubuzima ni ubuzima nyine. Twebwe rero buri mwaka abasaseridoti bacu abawomoniye, tugira kiliziya iduha abawomoniye muri buri diyoseze, haba hari abawomoniye, tugakorana inama, noneho bakaduha igitekerezo cy'ingenzi tugenderaho. Ubwo rero nk'uko padiri yabivugaga, hari ibaruwa papa yari yanditse, igitekerezo tugenderaho uyu munsi kiravuga ngo yaradukunze tumurebereho. Yaradukunze Nyagasani, iyo baruwa nyine yaradukunze. Hanyuma natwe abasaseridoti batwongeyeho ako ngako kuvuga ngo tumurebereho. Ubwo rero ni nka siroga tuba dufite iyo duhuye mu nama, aho duhurira mu nama cyangwa se mu gihe cyo gusenga. Nk'ubu tugiye guhimbaza, turimo dukora noveni, akenshi abayobozi b'isengesho icyo kintu barakitwibutsa, yaradukunze tumurebereho. Urumva rero mu kubishyira mu bikorwa bidusaba ko nyine akenshi uko tugiye mu nama turabizirikana, n'igihe turimo gusoma ijambo ry'Imana ako kantu tukakongeraho, hanyuma tukareba uko twabishyize mu bikorwa, tukareba kuko kenshi biba byafatiwe no mu nama y'igihugu. Ubwo rero biba biri mu myanzuro, akenshi tugomba kureba ese uyu mwanzuro twawushyize mu bikorwa gute, tukareba ibikorwa by'urukundo twakoze bigaragaza ko yadukunze, mu mubano wacu na bagenzi bacu twabyifashemo gute, mu buyoboke bwacu nk'umuryango nk'abanyamutima bagomba kugaragaza urwo rukundo rwa Kristo twabigenje gute. Iteka tuba dufite rero intambwe tugomba gutera muri ubwo buyoboke no muri ubwo butagatifu twifuza. Yego, murakoze cyane nyakubahwa padiri. Turi kugana ku musozo w'ikiganiro, ariko se ni ubuhe butumwa bwihariye mugenera abagize umuryango w'umutima mutagatifu wa Yezu, by'umwihariko bo muri Arikidiyoseze ya Kigali, ariko ubwo muri musaseridoti n'abandi bose bakumviraho? Murakoze. Ubutumwa bwihariye twabagezaho ni ubwo kuzirikana ndetse ko turi no muri yubile y'impurirane mu rwego rw'isi, mu rwego rw'igihugu, ndetse tukaba tugiye no kwinjira muri yubile mu rwego rwa Arikidiyoseze ya Kigali. Ibyo byose rero ni ubutumwa buri munyamuryango yakwinjiramo akabigira ibye, kuko no muri ino minsi ejo hashize twagize ihuriro ry'imiryango ya Action Katolika, abanyamutima nabo bari bahari kandi babukereye. Umwepiskopi Karidinali aduha ubutumwa bw'uko tuzitwara muri uyu mwaka. Turazirikana rero kandi dusaba abanyamutima n'abandi bakirisitu muri rusange kurangwa no gushyira mu ngiro ubutumwa tuba duhabwa n'abashumba bacu. Yego, murakoze cyane. Reka rero mbabwire ko tugeze ku musozo w'ikiganiro, ariko kandi iyo tugize amahirwe yo kuba turi kumwe na padiri, ni inshingano y'umwihariko kubanza kudusoreza n'isengesho
kugira ngo dusoze ikiganiro cyacu neza. Padiri, umwanya ni uwanyu. murakoze rero, twiyambaze umubyeyi Bikira Mariya muri uku kwezi tuzirikana rozari ntagatifu, tuzirikane isengesho rya ndakuramutsa Mariya. ndakuramutsa Mariya, uje muhorana n'Imana, wahebuje abagore bose umugisha, na Yezu umwana wawe arasingizwa. Mariya mutagatifu umubyeyi w'Imana, uradusabira twabanyabyaha kuri n'igihe tuzapfira. Amen. Nyagasani Yezu nabane namwe, nawe kandi muhorane. ushobora byose nabaho umugisha, Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu. Amen. Reka rero mbashimire Madamu Apoloni Mukarurangwa, umuyobozi w'umuryango w'umutima mutagatifu wa Yezu. Mwakoze kuza mu kiganiro. Mwakoze namwe kudutumira. Padiri Leodegar Nigena, mwakoze kuza muri iki kiganiro. murakoze. Twizeye ko n'ubutaha muzagaruka mukatuganirira. Yego, murakoze. Reka rero nanjye nshimire abaho twabanye muri iki kiganiro. Kuri mikoro mwari kumwe nanjye Albert Bagabo.